Ewa. Siko gakewa. Niko. Sheri kuki utambyukije. Umwana wa boss urabona ajya ku ishuri ryari. Ariko papa Lionel. Reka tubanza tugire ibyo tuganiraho kuko ndabona bisigaye bikabije. Ikise kandi. Ariko iyo bisigaye utaha. Karyama nk'umuhungu wawe. Munange biba bitambangamiye. Nimba we ntacyo biba bikubwiye, byo simbyitayeho. Naje kugira ngo umubiri wawe ube igisubizo cy'umubiri wanjye kandi buri gihe uko mbishaka. Naho ibyo kungenera iminsi 3 gusa mu cyumweru, ibyo simbyitayeho. Ese ubundi mbwira, hari undi muntu tugufatanyije ugenera indi minsi isigaye ngo mbimenye? Ariko sheri, ntabwo uzi ko umuntu aba yinanira. Umuntu ari muri stress z'akazi, kwepana n'ibinyabiziga, kwepana na polisi, kwepana ashungaho umugenzi yatuka. Mubona twirwa twicaye hejuru y'amapine na moteri mukagira ngo ntitunanirwa. Munanirwa ibiki? Mamwiriwe mutera ibishahuro se cyangwa muterura amabuye? Muri abakara nise ngo mbimenye hari imizigo mamwiriwe muterura. Sheri, ego umuntu abananiwe. We rero ubona ari iminyenga twirirwa kandi nyamara akazi kaba ari iryango ndiye mwarangiza mukagira ngo ni iminyenga turimo. Munanirwa ibiki? Ahubwo mwirirwa mwicaye hagati y'amatako y'ibizungerezi byo mu mujyi bikabibagiza abo mwasize mu rugo. Ariko ari ngewe bajya birirwa bancarije ngataha nacagenze ntiwajya unsinzirana aho urataha uryama usinzira nk'akabebe ugakanguka wemyoza nkaho. Hanyuma si wewe iki hawe iki ujye gushaka peri. Abandi badamu ntibatwara amakamyo, ntibatwara amamodoka asanzwe. Habuze iki leta ari kitabakoreye. Akirita telefone yawe barimo baraguhamagara. Itaba iyo telefone wasanga ari bya bizungereza byo mu mujyi nakubwiraga. Itaba kutitaba si yo telefone. Ariko shirinza kubwira ingeze he wagiye unyizera. Ni umugenzi natwaye. Wamutwaye hehe? Umutwara hehe kwa ari za ndaya zawe wirirwamo? Ngo wagiye gutwara abagenzi. Ariko none ndume no kuri kwimana. Usigaho nyekera abandi bagore. Ubona nabona umwanya wo gukora akazi kababeshaho, nkabona n'umwanya wo kwirukana mwabo bagore. Nene se kutari kwitaba telefone. Ndeka man. Ntubyukirizaho niyo nduru akaniryamye. None nduru y'abagore itera umwaka. Akazi ntambwa zikarya nzaba ngakora nejo. Sheri twatangiye tuganira none utangiye kuvuga ngo ntera umwaka. Kabiri kangahe? Ntabwo ari ngombwa moto buri gihe. Hari igihe mba nayiruhutse nimba ntayikeneye. Yewe umeruka mbona ariyo witwaza. Wanje wamubonye? Izuba uje muri kuribona gute? Iranyishe. Ni ibisanzwe izuba ni igihe cyaryo. Kandi rero na hano ubundi ni burasira bwaryo ntagitangaje cyane. Okay. Kaya hangaha rero ni mu rugo uri kare urisanga. Ndishimye kabisa kongera kukubona, kongera kuganira nawe. Kubeshya twaganiriye ryari se ko cyagiye waje wigurukira nkubonye uza wigendera byonyine. Uko biri urabona kirya gihe nari mu kazi ariko ubu noneho ndi wamaye kare ndi mu rugo. Ni kare rero iwacu n'ahangaha wenda ibyo tugiye kuvugana ntibikunda bigashoboka uzajya uza wisanga nta kibazo. Okay, merci. Ngayo nguko nyine twakomeje kuganira nibagirwa kwakira ujye umwiki. Yewe byose ndinywera. Akamitsingi ariko niko keza niko mbona kakubereye. Wagira ngo urerekwa rwose akore ko kangwa ku nzoka.
iriya mitsingi n'ibyeri kabisa y'abagabo. nanjye naguhitiyemo keza. Ni igihembo cy'abagabo kabisa. ahubwo ndi kubona nahise nawe uri ihangana. usanzwe ntabwo njya nywa n'inzoga, niyo mpamvu namenyeye gusuka. Sorry. Ihangane nakugoye. Twebwe rero twabaye inararibonye kera. mbonye nkawe uri kunyitegereza cyane, siko wari utumye ingarukaho. Erega uburyo uri mwiza n'uburyo usa byatera umuntu ubusanzwe. aha ntabirenze, ni ibintu bisanzwe. Uko biri ni ugushima Imana uko yakuremye. None se mabuja, cyagenze neza se? Rwa rugendo wagiyemo hari icyo byatanze, amafaranga bakaguhaye? amafaranga narayabonye, ubu ndayafite, ariko mfite ikibazo cy'inaho ikintu nayakoza. naremye gukora botike, ngo nshinge botike, sinabishobora. n'akabari nk'umudamu umaze iminsi apfushije umugabo, ngo nabyo ntabwo nabijyamo, byarancanze. Ukaba ufite amafaranga waba uzi icyo uyamaza? None se nta mwuga n'umwe wize nabura ngo ugire icyo uyamaza? aho kuba umugabo wanjye yaranetesheje, nta kintu najyaga nkora. Cyokora bivuze ukuri, buriya nanjye butike ndazitinya, ntakubeshya, ntabwo nayicuruza ngo nzizere ko abikopesha agira gute ko buriya gihe impamvu waje ukambura, hari igihe nduhuka akamoto nkajya gukina izindi diri zo hanze, kandi izo uko biri hari akantu kavamo bitanagoye. izo diri ni zimeze gute? iyi si iberamo byinshi, hari ibyo tuzi n'ibyo tutazi. nkubwira nyine nanjye ngutuze yombi. nyine urabona hari ukuntu umuntu ajya hakurya akazana ka forode, nyine akazana nk'amarikeri, amata y'ifu, caguwa, mbese ibintu leta itemera, ukanyura izapanya, ukaza ariko ufite ahantu nawe uzigemura. none se bagufashe urumva amafaranga twashoza atapfuye ubusa? buriya mu buzima homboka, iyo utinye n'ubundi ntacyo ugeraho, uratinyuka. gucuruza ni uguheba, urashora wagira amahirwe bikarya, ariko inshuro nyinshi turarya. okay nta kibazo, wenda naguhereza amafaranga mfite, tukagerageza tukareba ko hari icyo byatanga ngahe kugira ngo twuruke vuba. buriya biterwa n'imari ikenewe ku isoko, ariko uko biri iyo ngiyi safari nabura ngenda mfite nka miliyoni nk'eshatu enye kuzamura, kuko nabura nibwo mbonamo akanyuma. uziko hari igihe nshora miliyoni 3 zonyine nkaza mpagaze miliyoni 5 kandi bidatwaye nk'icyumweru. ni ubwa mbere nkubonye, ariko numva igitekerezo wampaye kiziba, reka mwizere ndaguha nta kibazo, ariko uramenye utazamushora ukamera nka ba bandi ukagenda uhere ntuzagaruke. iyo kamere ntabwo ari iyanjye, ubunyangamugayo bwibitsemo, keretse bibaye ukundi nyine isi ntisakaye, ariko mu buzima busanzwe ntekereza ko icyizere wangiriye Yesu ntabwo nagipfusha ubusa. ndaje ndebe uburyo nyakugezaho mu buryo bwihuse, ariko nizere ko utazamushora. nta ribi, ntabwo guhemuka ari ibintu byanjye, keretse wenda hagize ukundi bigenda, ariko ibyo umuntu ntabwo aba abyizeye. umuntu yiringira ibyiza gusa mu buzima. tegereje inyoni zose n'inyamaswa z'ishyamba, amafi yose ni byawe. Mana Yesu nakwiturikira, kaje nanga yanjye ndirimbe, nutuye neza yawangiriye, mutima wanjye wuzuye ishimwe, ibyiza wankoreye, nutuye neza yawangiriye, mutima wanjye. kumbe numvaga gitari ivuga nkayoberwa yivugira. use uyu ni umwana wawe? ni umuhungu wanjye, nawe nyakwigendera yansigiye. ni byiza, ndabona azi umwuga mwiza uzamugirira umumaro. tunigendere.
Sema cya kigambo nyana n'ijya. Akajya umbaza ubusa wacyana. Gusa wasanga byagabo by'ibiteka mutwe. Ntabwo kujya mu mirimo genda. Ariko se wa mugani ibintu umwana wanjye abwiye buriya sibyo. Kwigi ryahanuye inyoni uriya mugabo nta mafaranga uriya kuko aya mafaranga nzayabona azangarukira. Aha naho Imana pe. Ntabwo ari ubushake kugutungura. Nari nizeye ko mpagusanga ntanagusanga guhamagara kuri phone. Iyo ndi mu gakino nka kuriya ntabwo ushobora gukoresha telefone ku bantu bose, ahubwo nkoresha telefone ku bantu tuba dufitanye amasiri kugira ngo hato nagira uwo naraburiza bikamugiraho ingaruka. Eke nta kibazo. None se mbwira n'icyo kikugenza wantunguye. Impamvu nagutunguye mvuye isafari kandi warantunguye. Wow. Ubu ngubu uru ni urwunguko. Nungutsemo 1,800,000. $1,800,000 byose. Wow. Mwana windishimye. Nukuri urakoze cyane. Ntabwo nizera ko bino bintu byashoboka. Cyane birashoboka cyane. Urakoze karongera nguhobe. Mwana we amafaranga tuyamaze iki? Ko mbona ari menshi cyane ahubwo ntazi uburyo turi buyakoreshe. Oya, aya ngaya ni urwunguko. Urafata miliyoni uyibike. 300 nayo urugendo n'ubundi nzakora isafari. 500 ni igihembo cyanjye. Igishoro cyo n'ubundi ni barabara tu. Noneho rero umva igisigaye. Urabona wampunguye. Ngiye kujyana ahantu tugende twinjoyinge urabona twabonye amafaranga nkugurire wowe uvuga icyo ushaka nta kibazo. Inasarana hazima hasobanutse. Yes, hari ahantu nzi heza cyane. Hari aho umugabo yajyaga akunda kunsohokana ni heza nuhagera nawe urishima. Ntari bito. Urabona tugenda. None se hano ahantu wahabonye ute kuri iki kiyaga? Ni heza pe. Iki ni ikivu cy'ina. Heza byatari wakoze kunsohokana ndumva nishimye. Ibintu utakumva nyine. Ataye buso wasohotse. None se turi ku mazi ku mucanga. Reka da. So, turava hano tujya heherera. Tuva hano urajya kungurira inkoko. Reka da. Wayakuramo inkoko. Basi sheri sibyo. Ifi naho ntabwo zihaba kubera ko nta mazi ahaba. None se turimo n'amaki. Aya si amazi. Harya. Mva yewe. Nta kibazo. Ngo ni ubusambo. Oya ntabwo ngira ubuturi. So, ngira ngo wenda tumaze umwanya turimo kugenda ahantu hatandukanye ariko noneho hari ahantu tugiye gusohokera. Ndagutungura. Gahoze ni surprise. Ariko mbere yuko nkujyana hari akantu kamwe ugiye gukora. Akahe? Banzuma akantu hano. Ego ko. Ongera. Twashaka kabisa. Urakoze. Ndaza nanjye. Nanjye n'umuka. Wapi? Aho ushaka. Aho ushaka. Okay. Ngafunga amaso.